mpamvu uri gutera bino bintu byose uri gutera ihungabana ni ukubera ko mama wawe aka kanya ari inyuma y'imigozi, ari inyuma afunze azira gucuruza, kunywa, kuranguza ibintu birirwa batuza gukora kanyanga n'urumogi, sibyo? Reka tuvuga ko byabareze byanabatunze, mwarakuze. Wowe urajya kuzana Queen mu buzima bwawe gute? Uzi ukuntu abayeho, uzi ukuntu twe tubayeho, uzi ubuzima tubayeho, urabuzi. Mama wawe nyuma yo gufungwa azira gucuruza urumogi, yazize gucuruza urumogi atarimo aragutunga, none kugira ngo wewe ugerageze witeze imbere, unamushimishe, unamusure, urimo uraza kuza kuvuga abandi bantu ngo nabagirigire. Mama wajya gufunga wibuke neza ni wowe ubwawe wamutanze. Reka uyu munsi tuganire kuri Miki na Regis. Saga yabo yatangiye gukura igaruka nkuko mu bihe byashize yari imeze. Ndagusuhuje kandi none nguhaye ikaze kuri Bin Empire. Ngewe nitwa Mr Bin. Iyo utarengejeho promoter ntago riba ryuzuye, ndi umwana w'umushubikunda kandi ubyemera. Nita Prince Winner. Tubana mu biganiro bitandukanye umunsi ku munsi, yaba kuri Bin Empire, Umusozo TV ndetse no kuri Bin Tech TV. Hose tubana mu biganiro bitandukanye. Ndetse mbafitiye channel yitwa Ubuzima n'Ibihe, mbacisha inkuru z'urukundo ndetse n'inkuru z'ubuzima, yaba mu kugira inama n'ibindi bitandukanye. Hose ukoze subscribe turabana, ariko cyane cyane muri video tubana kuri Bin Empire. Hano umbona niho tubana. Tubana kuri TikTok nitwa Mr Binex ukanenzaho P. Iyo birengejeho rwose uhita umbona, cyangwa ukandika birambuye ukandika promoter, hose uhita umbona. Turabana rero, tubana ndetse no kuri TikTok yitwa Umusozo TV, aho mbagezaho amakuru agezweho umunsi ku munsi. Rero ibuka gukanda subscribe kugira ngo dukomeze tubane. Uyu munsi ngiye kuvuga kuri Miki na Regis. Ngiye vuga kuri Miki na Regis. Biravuga ko uwitwa Miki ari wafungishije nyina, biza kurangira Miki agwaye trauma. Ndetse biravugwa ko uwitwa Regis ari mu rukundo na Queen, ariko bikaba bifiteho ishari n'uwitwa Miki. Biravugwaho ko uwitwa Aga Promoter nawe bikomeje kugorana, ariko bigoranye gute? Bigoranye kuko Miki atari kumwumva ngaceceke, acishe make, areke kuvuga kuri Regis, kuko bombi nabagabo kandi ibyo bintu barabizi ko bikwiye kubaho bacejetse, ahubwo bagakora ibikorwa byabo bakaduprankinga nkuko babisanganwe, ariko bagakundwa kandi bikaza kugenda neza. Rero nguhaye ikaze mu busesenguzi bwanjye bw'uyu munsi. Uko byatangiye uwitwa Miki ajya kwa Irene gukora ikiganiro. Mu kiganiro kwa Irene yaje kuvugamo ko uwitwa Queen na Regis bari kutubesha, nta bukwe bafite, nta na gahunda y'ubukwe bafite. Arangije yitsa Regis ko ari agakenya cyangwa se ari akagabo kadafatika. Regis yaje kubabara, ariko avuga ko we ibyabaye ntago yababajwe nuko bamututse, kuko Miki n'undi asanzwe amuvugaho, ahubwo yababajwe nuko yavuze ku mugore we. Regis nawe yaje imbere ya kamera yitwaza ko bavuze ku mugore we, nawe azana inkuru za Miki. Ati inkuru za Miki zimeze gute rero? Biravuga ko nyina wa Miki dusanzwe tuzi ko aba muri gereza akati imyaka 25, yafunzwe azira gucuruza ibiyobyabwenge, yaba kanyanga ndetse n'urumogi. Ariko ibyo ngibyo akaba yarabiziraga n'ubundi asanzwe atunze ba Miki, kuko Miki yari asanzwe aba iwabo mu rugo nk'umubyeyi nyine wese uhirimbana ari gushakira abana. Bivuga ko witwa Miki ari wo waje kumurega, amutanga kuri polisi, birangira nyina bamufunze. Ariko icyo gihe nawe Miki nawe yamureze mu rwego rwo kwirengera, kuko yabagiye gutwara Miki. Hanyuma arega nyina, birangira nyina bamufunze, nyina bamukatira imyaka 25. Nyina aho Miki aziye muri filimi ajya gusura nyina ajyanye na Regis. Noneho nyina abibwira Regis byose uko byagenze na situation yuko byagenze kugira ngo afungwe. Nyuma uwitwa Miki aza gusezeranya nyina ko agiye kuvugurura iwabo mu rugo, akahakora neza kugira ngo byibuza nubwo nyina adahari, umwana nawe akaba yarakoze byiza, akaba ari ahantu ari kugera, noneho bigende neza. Ibyo bintu ntibyakozwe, ahubwo byaje kurangira uwitwa Miki asubiranye asubiranye n'umugabo we babyaranye. Yasubiranye n'umugabo we babyaranye uriya mwana. Ati kugira ngo babyarane nabwo byagenze gute? Miki yakoraga mu kabare, akora ahantu mu kabare
hanyuma biza kurangira akunzwe n'umubosi w'ako kabare, amushingira akabare ka miliyoni 5. amaje kamushingira akabare ka miliyoni 5, birangira Miki ashatse kukarya wa mubosi, kuko no kugira ngo basubirane n'uwo mubosi bongere mwumvikane, nuko witwa Regis ari wabigiyemo arabumvikanisha. Miki asaba imbabazi, birarangira aho atangiye kumenyekanira. Ako kabare yakoragamo niko yamenyaniyemo n'umugabo na se w'umwana afite ubu ngubu. Uwo mwana ari no gukinisha muri filimi yamuhinduye inzoka, ari nacyo kintu bari gupfa n'umugabo we mwino minsi batari kumvikanaho, cyane cyane ko barasubiranye. Nubwo twese tuzi ko bakundana na Aga Promoter, ariko barasubiranye n'uwo mugabo wiwe. Bishoboka ko no kuba urukundo rwa Miki na Aga Promoter ari prank badukina kubera ibikorwa barimo, nkuko n'ubundi bikekwa ko ubwo bari bafatanye na Regis n'ubundi rwari prank. Na Miki akavuga ko nta mu ex agira, ariko mu kuvuga ko nta mu ex agira bikibaza ese umugabo babyaranye ntago ari umu ex we ko batakibana. Ni bya bindi abantu babihuza bakavuga ngo ajya mu biganiro yanyweye egiso, agakora ibiganiro n'ihungabana ryo gufungisha nyina ngo bikabatoroma. Ayo namwe mu magambo ya Regis. Ariko bikavugwa ko uwitwa Miki yaje kugirana ikibazo gikomeye n'uwo mushingiye akabare, ariko muze kubitekereza neza, muze kwihuza neza. Ntago wamushingiye akabare, yari yamushingiye akabare kwa kundi umuntu agukunda agene kugira umugore, ahubwo yamushingiye akabare kubera ko Miki yamutakambiye ibibazo yari afite. Hanyuma umugabo aravuga ati reka ngushingire ikintu wakora byibuza ukatera imbere. Ni nako Miki n'ubundi yahuriye i Rubavu n'uwitwa Regis, amubwira ibibazo byose afite. Regis amwizeza kumufasha, amwizeza ko bari bukorane. Ibyo bibazo byose nibyo byagiye bibera iturufu uwitwa Miki ahantu hose agera. Bahuzaga ibibazo afite, barangiza akanabyitwaza, bikarangira ahantu hose agiye agera umuntu amugiriye impuhwe. Ariko nyuma byaje no kumenyekana ko muri ibyo bibazo afite, bimwe muri byo ari ibibazo yiteye nyuma yo gufungisha nyina. Bikavugwa ko rero ibyo bibazo afite nyuma yo gufungisha nyina byaje no kumutera toroma, bikarangira awa asigaye avuga ku bantu, akabavugaho ariko ashaka gutacinga ku mafaranga. Nk'ubu kugira ngo azane saga ya Regis ni ukubera ko afite filimi agiye gukora. Afite filimi bundi Miki yitwa Igihome, akagira na filimi yitwa My Daughter. Izo filimi zari zimeze neza, ziri kurebwa kandi zirakunzwe pe, ziri kurebwa. Ariko Miki nyine muri za prank bamenyereye kudukora we na ba Regis ndetse n'uwitwa Aga Promoter, kuko mundi Miki by'ukuri yakundaga neza, akunda umuntu witwa umugabo we wamubyariye umwana. Ariko biza kurangira amaje kuba icyamamare, ashaka kubaho noneho yisanzuye, kuko yamukundaga nta kintu aragira. Biza kurangira noneho akeneye kubaho yisanzuye, akeneye kuba mu buzima bwiza. Ubwo buzima bwiza ukuntu Miki yari akeneye kububamo ni ukubera ko yari akeneye ko umwana yabyaranye n'uwo mugabo agenda akajya kuba kwa nyirabukwe. Hanyuma Miki kugira ngo yisanzure, abizi umuntu amaje kuba umusitari mu mujyi, aba akeneye kubaho ubuzima bwo kwisanzura, ubuzima bwo kubaho neza, ndetse n'ubuzima bwo kugira ngo atembere ari nta muntu umuvangiye. Mu kujyana umwana kwa sebukwe cyangwa kwa nyirabukwe, nyirabukwe yaramwemeye, ariko amusaba ko umwana bafatikanya kumurera. Miki ibyo bintu aza kubipfa n'umugabo, nyuma yaho umugabo we yaragire hanze aragaruka barabana, ari naho Miki yakubitwaga ajya kuba kwa Nyambo. Miki yarakubiswe ajya kuba kwa Nyambo, nabwo akugwa kuwo mugabo we na Regis. Ko Regis yamufasha azi ububabare bwiwe, amukura kuwo mugabo. Isomo: twebwe abantu ntago tugira gushima, ntitugira kunyurwa, kandi nta nubwo tunubaha. Ntago twibuka aho twavuye, tumenye iyo turi kujya. Intego z'ubuzima turazigira kenshi tukazibamo, ariko kugira ngo twibuke aho twavuye n'abadufashije tukiri hasi biragora. Ubona ufite aho ugeze ukumva ko uyu munsi nta tarigeze hasi. Wari hasi ugira abakuriza, ariko no hejuru wahamanuka. Nta muntu udashobora kumanuka mu buzima, nta n'udashobora kubaho. Ibyo niyo uko wumva no mu biganiro umugisha, kuko nta muntu umwiha, nta n'umwigenera,
we afite umwana, ko yashoboye kubyara. N'abandi babyara babishobora, ahubwo nuko igihe kiba kitaragera. Rero isomo ririmo icishe bugufi kandi uzirikane neza ku muntu wagufashije kuva inyuma ukajya imbere, ndetse umuntu wagufashije kuzamuka. Iyo umwibagiwe, umuntu wese utibuka ahantu yavuye ntabwo ashobora kumenya n'aho ari kujya. Amafaranga uyu munsi turayagira ariko arashira. Njyewe nitwa Mr Bean, utarengeje promota ntabwo riba ryuzuye. Iyi ni Bean Empire, tubana mu biganiro bitandukanye.